wakozi amahirwe ahamya akazi kandi bahembwa neza. Iyi sosiyete rero ngo ntabwo ikora serivisi z'imari kandi ngo ntishora imari, turimo gukora akazi hariho umubano w'akazi gusa hagati y'abakozi ndetse na SSTT. Ya bicho nibaza. Ariko usomye kiriya gisubizo cya RDB yasubije uwitwa Ishema Arine. Nawe ushobora kugisoma ngikiriya hariya. Wabona ikibazo yabajije ukabona n'igisubizo yahawe. Mwaramutse neza Central Bank namwe CMA Rwanda, nkuko polisi yacu hori bituburira kugira amakenga ngo tutagwa mu maboko y'abateka mutwe, mwadufashije mukatumara impungenge ko iyi kampani ya SCT Super Free to Trade niba mwarayihaye cyangombwa murakoze. None se reka nkubaze cyangwa se n'abadukurikirwa dubitekerezo uramutse ujuru umugira neza. Yego. Sibyo? Ukaba uri umuntu ugiye gushinga nk'ivuriro. Kubera ko rizavura neza ufite aba specialiste urumva uzabyazuka bago kadodo kagira gute birakubwira ngo ugende utereka ahantu ivuriro kukubera amaranga mutima yawe cyangwa uranyura muri standard zo gushinga ivuriro. Uranyura muri standard birumvikana zo gushinga ivuriro. Rero kuvuga aba ngaba ngo twebwe ngo dutanga inyungu ngo tugira gutenga ibintu nk'ibyo ngibyo, ntabwo ari byo abantu bakwiye kumva, ntabwo nibyo bifite abantu akamaro by'umwihariko, kuko nizo nyungu uvuga ko uha abantu nta gipimo zifite. Impamvu za standard ugomba kuzihabwa ugashinga iyo business kwari ukugira ngo niba ari na evaluation ikorwa ikorerwa ibindi bigo by'ishoramari n'iki byose bicuruza imari, nawe izakugereho abantu baba bari bagupimira koko niba ibyo utanga ari ukuri. Nabonye kuko ntabwo ari wowe wipima. Yego, nabonye baratanze ibiganiro kuri radio zigiye zitandukanye mu bitangazamakuru bitandukanye bagerageza gusobanura imikorere yabo n'uburyo bakoramo. Nituza no kugira amahirwe hano turaza kuvugana n'umwe mu bashoramari. Urumva habamo bashoramari, harimo n'abahuza b'abashora imari na kampani, hakabamo n'ubuyobozi bwa kampani. Ariko uyu munsi nidukundira turaza kuvugana n'umwe mu bashoramari hanyuma ashobora kuza kuduha umucyo ku bijyanye n'imikorere ya serivisi ziri ya kampani, byanakunda akaduhereza itandukaniro riri hagati yayo n'ayandi makampani yigeze kuza agahombya akagenda ahombya Abanyarwanda. Yego, ariko akunda ko karanshimishije. Urumva ko ntabwo kanshimishije ko nkibajijeho. Icyo nicyo uko abantu bashobora kuza ntibarabona license, ntibaragira gute, noneho ugasanga bari mu bitangazamakuru hafi ya byose bameze nk'ababyigaruriye mu kwamamaza ibikorwa byabo. Urumva kuko sinekeza ko radio banyuraho cyangwa televiziyo banyuraho nta muntu muri bene rubibona. Ni nk'umuntu hari abantu si ntabwo nimo gutemera Techno Company, hari abantu bagize kujya kwiba umupasiteri noneho ngo bagezeyo bagenda baririmba indirimbo ivuga ngo twahageze. Iyo ukora solo yize twahageze twahageze Messi yawe batwaye utugoma n'amapendo twahageze Messi yawe twahageze ni muri bamwiba bamutakaza. Yego, nukibaza abantu ntabwo bafite ibyangombwa byo gukora ubucuruzi bw'imari ariko birirwa mu ma studio y'amateleviziyo n'amaradiyo yose baririrwa bayagendamo. Ibiganiro biratambuka ukibaza ese ibyo ngibyo ntabwo umuntu yavuga ko ari ugushirika ubute kugira ngo ukurema yawe hakiri kare, ndetse itangazamakuru risa nk'aho ariyo riguhara rilayisensinga abantu, kubera abantu bavuga bati abantu banyura kuri radiyo na televiziyo gute bataba bafite n'icyo cyangwa nk'uriya wibajije hariya. Abagira amakenga ni bakeya, batura Leta bemera ubwo bari wenda mu gitangazamakuru cy'igihugu, buriya Leta bemera ubwo bari kuri BNB. Yego, sibyo. Ariko ya bene rirabireba n'iki ni kira bihanga amaso n'igira kintu bikoraho. Sasa rero cyane ushaka kukubwira kindi giye nteka amahanga. Atansiyo buriya Derek ibintu bo ntabwo ndimo gukwitunira kuri no company yari nk'ubuteka mutwe bukorwa n'abantu bo muri kariyeri runaka. Yego, ushobora gusanga abava mu nzego zitanga ibyemezo urumva binkebebe aribo bashinga nk'iyo company bakaba bayikinyira n'ikibaba. Noneho ari nabo bagombaga kugira gute kureba izo zose zidegembya ku itangazamakuru n'iki byose bakaba bazifatira n'ibihano, kumbe nibo bazi njiyapanya ushobora kunyuramo mu mwaka umwe cyangwa amezi icyenda ukaba ufite icyo ukuyemo, bakazaza bameze nkaramba mu bisheke nk'abaje gukemura ibintu. Uziko uvuze gutyo twasubira kuri kampani nakubwiraga yari Ndera yagurishaga abantu imigabane hanyuma umugabane uguze ukabarwa mu nkoko ko nizo bari boroye. Iyo kampani nk'uko wavuze se kinagira ngo ni blag, ntago ari blag, bayitaga inkoko se koko? Oya, yari ifite izina ntarimo kwibuka neza iryo ryose ntacyo, ariko bacuruzaga inkoko cyangwa bacuruzaga inkoko hanyuma bajya bakagurisha imigabane nagira ngo bakugurishaga inkoko. Oya,
bakubwira ko uguze imigabane ihwanye n'inkoko runaka. Ariko baza nibara kizo zitajya zimfata. Eh. No no, ugasanga yo nyina abantu bakomeye urumva n'abari muri ya korali mirasire bose bari bahari. Bari bihuta kubi. Eh ha. Uzi umuntu wiviriye ibara nkakara kure cyane. Akaza afite icyo kintu waruvuze cyo kuvuga ngo hari gihe bakoraga kope kazamara gihe runaka hanyuma nyuma y'icyo gihe ugasanga ari cyo bakuyemo. Nuko iyo kampani yaje guho kumenyekana ko itujuje ibyangombwa. Hanyuma barakumenyekana ko itujuje ibyangombwa bakayikurikirana bagasanga ari umunya Nigeria. Ugakurikiranwa akagira ibyo yafatirwa hari imitungo yafatiriwe hanyuma hagirwa hagira bishyurwa ntawe twavuze hishyuwe bamwe ntawe twavuze na basikovi hanga ngo waje gahindurira abantu hishyuwe bamwe abandi nibishyurwa muzana amafaranga mbature muri kuntu Yezu yahinduye ibigati urumva ngara baturira gose amadolari ngo bavunjaye n'iki n'iki barangije yamaze kuyagwiza yose ahita acaho ngo baramubura ngo bagiye no kumushakisha ngo basanga umuntu yapfuye kera muri ntapo nakituma apfuye nabonye n'urundi jo bundi avuga ati wowe n'igihumbi uriye ko naguha bitanu igihumbi kuri bitanu ese uwo muntu kare nka wundi ugiye bwira mvura kuraguza cyangwa akajya ibumbogo niho hari umupfumu ufite imbaraga kurusha abandi bose ibumbogo ya Kigali se eh nyuma ya rutanga urumva ko rutanga n'umupfumu cyangwa umuganga umupfumu kimwe muri ibyo ngibyo eh ukagenda kuraguza ahantu urumva umuntu aracyafite imvunja kandi leta imaze nk'imyaka 20 yiciye imvunja sibyo ugasangarana n'amatungo ukavuga uti ndaguzanjye zirafata kuva sanza ahantu harakajagari imbwa zabirwaniyemo none uwo wagakuvuga ngo igihumbi guhe bitanu wabagubona niba yibutseho nka miliyoni 200 ashobora kubyazamo miliyari urumva twizerera mu bitangaza kandi bitangaza byarabaye hari ndakuramutsa Maria uje nemuhora n'Imana yamaje kukubwira kugira ngo uje mu byo kwizera none yo kubwira ati nshobora gutubura sinzi ikintu aho ngaho ntabwo bavuze ko uwo muntu turi bumubone ntabwo turahagera sinzi ikintu ubuyobozi bwakora niba ari education civique uburere mboneragihugu bwashyirwamo imbaraga buri ya ministre ya Bwana Bizimana yazigihe urumva kerekana ngiye kwitwerera inshingano ariko uburere mboneragihugu ni ikintu gikenewe kabone nubwo yakorana n'izindi ministeri nyinshi par example nk'izimari n'ibindi bigo by'imari ko guhugurira abantu kamahirwe yihuse urumva yahuranyije mu by'imari atabaho yego completely ukabwira abantu rwose umuntu uzakubwira ngo ifaranga rya meni rindi sibyo nibyo nakunda nimo nshaka kwa kuvuga mu kanya wanakoresha inyura bwenge ugasanga nawe ntabwo yari haze harijuta murashaka kwijutisha nawe atarijuta si ikibazo se ariko twebwerera abantu niba ari nzara iri mu bantu bari gushaka gukira cyane no kwihuta no gusiba gukora kugira gute hari umudamu bigeze guhindurira amafaranga ari kuri shiki ndabyibuka vuye muri banki kuyabikuza nawe nk'ibyo ngibyo ngo barahinduramo miliyoni zingahe kandi umugabo yamutumye ngo bajye kwishyura ku shantiye y'inyubako uwo mudamu yararize urumva uziko umuntu ari kurusha amashini gani yararize muri shiki abantu bose baraza baramutumira bati mada rwose ntacyo twagufasha agisohoka muri banki batamuhindurira bazamuka muri esanseri ngo abajura amanuka mu yindi ubwo yari marira batazi n'ahantu baherereye bamaze kugenda atanabazi batesura abazi nibura ati ntugambire duhuriye ahangaha ariko nabandi ifaranga rigiye kumena irindi so abantu bashobora kuba bafite ubukene inyota y'ifaranga urumva reka ntinde ku nyota y'ifaranga by'umwihariko ariko umuntu ukubwira ngo agiye kugukiza agiye kugupfumurira ngo abana yari nyabyenda asigaranye abana babiri ni urugero abandi barindwi sinzi bahuye n'ibibazo runaka ntibakiriho washaka kuguhangura urubyaro no kugutuburira urubyaro urumva shahide akoresha kuhera kuhera ku rugo guta umuntu yakubwira ngo ugiye kubona imigisha wowe ngo utagize n'ubu harimo kwaduka ibintu kuri internet ntujyubana ku mbuga z'abanyamakuru ngo abantu ngo bafite ibanza ngo byamakenge Bugesera ngo ugeramo ngo ikibanza kikabyara ikindi ngo n'ikindi kibintu nk'ibyo ngibyo kikabyara ikindi ikibanza cy'i Bugesera n'ikibanza cyo gukandira ku buryo ikibanza ngo ukibona ngo mu gihe gito ngo ukabubonye bibiri ngo ukabugize gute ikibanza cy'i Bugesera Nyamata narabirebye mbiteramije ndavuga nti kambabwire urumva nubwo igishoro cyanyu nduzi kigoye kukibona ariko nuwakigira nta gishoro cyanyu mwambonamo ibibanza by'i Bugesera basumbwiye iby'ubuzingajwi narabyumva yego ariko cyabaza cy'i Bugesera umugukira kwihuse gukira guhutiyeho gukira kunyuze muri shortcut ntabwo kubaho ukira wakoreye ikintu wakoreye ibintu biprocedure yemewe kandi uriya muntu ndetse yatwita ndamushima urabona ko ayifitemo ikintu cyo kuvuga ngo reka tumanze tubaze inzego zifite ubushobozi yuko zatanze icyangombwa cyo gucuruza urumva ukibaza rero mu byukuri abaturage bacu bazageza kuri level yo gusaba kuko uruzi ko ndi umuganga waruzi ko umuturage burya aje kwivuza afite uburenganzira
bwo kuba yashobora kubaza umuganga ati urinde witwa nde ufite ubuhe bushobozi bwo kuvura nyakubaho muganga ko nshaka umujenekologe ese muri impuguke muri byo bagarawundi yanyiteye gute ibyo byose n'uburenganzira bw'umukiriya ashobora kubaza umuganga rero n'abantu muri sekta yingi y'ubucuruzi bw'amafaranga urumva afite uburenganzira bwo kugira afite uburenganzira bwo kuba ashobora kubaza ikigo kimara ati mugira license nk'ikiri uriya muntu yabajije ariko azirongaza abantu bazakomeza kugendana mu migisha myinshi yahuranije urumva umuntu akaza akajya kubwira ngo afata amafaranga ntacyo mubajije nibyo navuze education civique zigisha nukwigisha abantu gusaba ibyangombwa ahantu uhugukiwe ukaba ufite uburenganzira bwo kubaza ngo iyi service mutanga ifite ibi nibi yujuje ibi nibi cyangwa ukagenda ubize ariko nushya miliyoni za 100 zigashya 30 zigashya izashya nk'uwo mugore wo kuri shike abantu baguseke bati nyine miliyoni z'umugabo wawe urazitanze ngo urimo gutubuza amafaranga uyu mugore kuri shike yahiye se twarimo dutangura urugero rw'abantu bashora imari batabanje gusobanuza soma kariya ga heading kari hariye nakagarure kamarade kariho nubundi karahari urumva hari ibigo bya bigo bya muzane tu oya ariko biriya abantu bamaze igihe umuntu yana aya mafaranga bayabahise umva ni nyabarongo icyiza nise kubera ko yaba ribu yaba inzego zitandukanye zirihaniza buri munsi ariko kubera ko abantu bacu barwaye hamuka ryo gukira badashyize mu mibare urakoze cyane umuntu arakubwira noneho turavuga rumwe baye mutesi umva nta kintu ukoze nko kugira uzi kubona uhuje kandi uzi ndayishimiye n'amakenga ndayishimiye ndagara sendagara wa wundi nta rindi zina nashyizeho nivugiye muri deni niwe yizanye nanjye ndavuga deni ejo wundi yaravuze ngeze n'umuporoso sinsoma bibiri ejo wundi muri deni haturutse amakuru avuga yuko buriya ngo ifaranga ryaho ringana n'idolari oya riruta rimaze ijana ry'iwabo rigura voka amadolari atanu yo muri Amerika akagura voka mu ivunjisho imvoka y'i Burundi ribu Thierry bimurangira Dr. umuvugizi wa ribu mu biganiro bitandukanye ku maradiyo atandukanye harimo n'iyi mvugiraho uyu mugabo yasubiyemo yihaniza abwira abantu ataba abantu barimo barabiba wicyaza aza akandikisha nk'ubu nandikisha ko ngiye gushinga ikinyamakuru bampatini namba ariko nshobora kuyikoresha ncuruza inkweto nyabugogo yego iyo tini tini kivuze ni nk'ikirango cy'umucuruzi ariko ntabwo ari ikirango cy'icyucuruzi kabone nubwo nabyo babyandika yego urumva ntabwo ni ukuvuga ngo leta yireba ko ya tini yahawe y'uyu mucuruzi irimo kugenda muri sisiteme y'imisoro gutanga fagitire n'ibindi nyine igaragara ntizaza mu ndagara zawe ariko ntabwo iza kureba ngo kuki watanze indagara twaraguhaye yo gucuruza inkweto kuko tini ni ikimenyetso kivuga ngo ni njyewe ni nka ID yanjye ni njyewe ucuruza mu bucuruzi irangamuntu yanjye nyitanga kuri banke ku bitaro nambuka umupaka njya i Bugande urumvira akora ibintu byose kuko iraranganye na tini namba n'ikivuga ariko ntabwo izi ngiyo ugiye gukora iki ntabwo imbaza ngo ugiye i Bugande gukora iki wenda uwo kuri kasitomu yabimbaza kuri boda uzamara igihe kingana iki ugiye gukora iki nzamara icyumweru ugiye gukora iki ngiye gusura abantu ariko nshobora kugerayo nkakora ikiraka iyo ngarutse rero si muri potinga none hari tini iva muri Rwanda Revenue hakaba n'iki tini namba ituruka muri RDB. Rya tini itanga na RDB. RDB. RDB ni nk'ikigo kirangamuntu z'abacuruzi. Ntago. Noneho urumva n'iduha irangamuntu. Ariko ntabwo ari itubwira icyo tuzazikoresha. Iduha ibirango. Ibirangira akazi kayo. None RDB yo igiye gutanga. Itanga tini namba tukayibwira ibyo tugiye gukora. Ikabitwandikira rwose ariko yo yandika kampani bakabaza ngo ni kampani ikora iki ukavuga uti wenda ni iy'ubwikorezi ariko ntabwo bakubaza ngo imodoka z'amakamyo wazanye zizaba zirimo umuceri cyangwa ifu ni ubwikorezi bw'iki muri make ni ubwikorezi ubwikorezi bw'abantu ubwikorezi bw'ibintu abantu ntibabikorera bavuga ubwikorezi no gutwara abantu nagira ngo abantu barabatwara barabatwara ntibabikorera bikorera imizigo noneho ukagenda aba bantu rero nabo bakatini namba bakiranga muntu y'ubucuruzi nk'abandi twese yego bakaza bagashyiraho n'ibirango bivuga rya zina ryabo bakandikaho na serivisi wenda batanga bakavuga ngo
batanga amahugurwa ku managinga cyangwa management of business and what bahagera bagakora mu cyo wakwita nkaho ari ikibina cyangwa ari uruhererekanirwa amafaranga rimwe na rimwe Benel itemera ko aba umuntu ku giti cye akora uburyo bwo gucuruza amafaranga kungukira undi ariko kubera ko dufite ariko umuntu atunga te miliyoni ijana akarindwa gutunga ubwenge bwo kuyagumana yagutera umurengwe uba ufite miliyoni ijana ugatekereza neza buri atekereza neza umuntu utagize ikintu afite avuga ati ejo ndaramuka ubuze iki impamvu ntekereza nabi nuko ntacyo mfite uruzi mfite amafaranga natekereza neza yikubye nk'ishuri gihugu ko tugiye kunyuranya twari twatangiye kubera ko nibaza ngo aho imbaraga zamuhaye ayo mafaranga akwiye kujya ashaka imbaraga zishaka amafaranga agashaka n'iziyabika ariko Scovi ari ikibazo gihari muri aba bantu bose abo bibye abo batibye abo mu bibina bibye abajemo ningegera baratwibye bariba biba abana biba abagore biba abasaza biba abahanga zambaye amakota ariko zambaye amasuti ariko ibibina biremewe va ku bibina n'ese n'aba bari mu kibina utaza n'ibibina byo muri karitsiye dutanga igihumbi ku kwezi tukazayahuza kuri 30 bagahereza runaka oya vuga abajura bari hano no ikibazo kubera ko abantu bashaka gukira ntabwo turimo kubasha kwiyumvisha watanze miliyoni 20 uzabona miliyoni 80 gute ikibazo rero mu gihe cy'amezi abiri ikibazo rero sikonje iyo nyungu ivaye ko nawe ivunjisha ryawe ritangiye kuba nk'iryo muri Eden ni rya Rusizi ikibazo uzi ikibazo gikunze kuzama ngo sikonje kambe nk'icyayi nicyo bita iyeza ndonye urumva ni uburyo bw'ubucuruzi bw'amafaranga ariko capital ayo urimo gushora uba wabonye binyuze mu manyanga atakuvunye urumva wenda sinc'urubanza ni umuhanda wibye mu rugero na amafaranga y'abaturage wagize gute wacepuye ahantu ukumva nyine kuyashora muri byo bimeze nk'ubukebebe ntacyo bikubwiye kubera ko suva ibintu byiza ndonye ngo wizeye kuzabona nandi hahandi za ruswazane kuko ntabwo wabona amafaranga wakwaka amafaranga muri beka ngiye kuyashora none subundi biriya bintu n'amategeko abigenga ngo nkubwire inshuti yanjye icyo ni urwo n'uruhande rumwe ariko dufite n'uruhande sibyo kubyo yagurisha saa muri kibazo kandi muri ibyo atafata inzu ye araramo n'abana akayitangaho ingwate muri banki ikamuha amafaranga akayajyana mu kibina cyangwa urwo ruhererekane bakamwiba avuye muri banki agiye mu itariba akavuga ati kanshyiremo miliyoni 20 bamwe ko nzabona 80 nzahita nishyura banki nzagure 60 mpite nguramo indi inzu nk'iyi urumva imibare yakoze bikaba nka bya bindi ariko uzubwo bakomeseye n'ubwo bakwegereye yambaye gakaruvati yafunze shinyo uravuga uti noneho bafite inkumi nziza batabasore beza uravuga uti umuntu nk'uyu nguyu rwose wamugezeho zirita zikuba kangahe byahe byo kajya twaje mu bumenyi butandukanye biracyavamo mutima yemwe.